Nta kintu yigirira nawe mvana agasenge. Mwashatse kumwica. Ariko nawe ko bica abantu bafite amafaranga, uwe akicaye agomba tumarire iki? Mbwiza ukuri. Mungeze 5K, muramukoze cyane. Batabaje, muzabiryozwa. Zabiryozwe. Niko Biju wa Yago aranyica. Ni inyabiza. Biju wa Yago washatse. Muri abakene, bari kubaha uduhumbi veni, bari kubaha 3000, 8,000, ndavaho. Ngo iki? Wese baguhaye angahe? Reka, nta gikundiro mufite. Niyo mpamvu ngomba kuvaho. Reka nkubwire mbere y'uko ugenda, manza umbwire, mwashatse kwicisha Yago, reka. Ariko ibaze ngo waduhikize ko bakica n'umuntu ufite icyo amaze. Yago ntari mu bagabo bakurongoye ukanyurwa? Naraciriye rero, nasanze ari Abatindi nkahura na Urabuze. Naraciriye, nasanze birura shu. Biju. Ye. Yitabye nabi, mwagambaniye Yago. Naramaze. Mwashakaga ubuzima bwa Yago kumbehe. Ako gutfa wabanje ukankandaho. Mukanda w'ikibintu ni iperereza, nibafata ko bazabaha bene wanyu niba mwarabikoze, ariko nahita ngatinya. Mubwira uti twarabikoze noneho. Barakomeza wigambe, bazaba tunarika. None se nitwe twamubwiye ngo ahunge? Yahungaga ikize? Mu Rwanda nibo bari Yahunze. bagiye kumwicira. Yahunze ko mwashaka kumutwara ubuzima. None se umuntu ntahungisha ubuzima bakamutwara ahantu muri safe? Nubwo abandi yatwaye nibwo bwinshi, azabanza yishyura ubwo abandi yajyanye. Ubuhe? Kuko yafungishije ne wumvishe wongeye y'umutangabuhamya bahaye uburozi ngo ajye kumushyira mu biryo bye. Kariya kantu ntago wakica shu, ntabwo byakunda, ubwenge gafite ni nk'ubw'inuzi. Ndakubaza. Ariko wamwicutse. Wumvishe abatangabuhamya bavuga ko mwateguye kumurigasura? Ntabyo numvishe, sinjya mwumva uriya. Wa muhungu mwahaye amafaranga agiye Niyumviraga kubagenda Brian. yabavuyemo. Niyumviraga Brian, niwe wabivugagaho, sinjya we mwumva. Buriyani nawe ngo ni Buriyani, kandi ariwe wohereje amafaranga yo kwica Yago. Ariko Brian uranayabona umwanya aho kuguza abantu, umuntu aba afitiye umwanya atari izo gasiya muri kuvugaho. Murabeshya. Yego, Mukomeze banya. mubaraguze, nibasanga mwarabikoze bazabatunarika. Twaramaze. Yago mumwangira iki? Avuga menshi kandi ari akagabura, yiyita akagabo. Ariko iyo uvuga umugabo ugendana amasohoro yo mu mubiri wawe, warangiza ukamwita akagabo, ariko koko umuntu yaragucuritse, aragucuranura, akuza imbere n'inyuma, warangiza ukamwita akagabo. Hama se wowe ubwo urumva umugongo abakoresha bari uw'ubuntu shu, urumva wataracuritswe nyine. Niko umuntu waje w'abagaramye. Ubu turi kuvugana ugendana amaraso yo mu mubiri wawe yakurongoye nta kapote, warangiza ukamwita akagabo. Sha, narayakarabye kuko ngewe nambutse, ubu ndi kuri Victoria. Waba warambutse, amasohoro yawe akakugendamo. Iyo yamaze kusibangana z'aba Nigeria. Ntiyasibanganye, murakirukankana amasohoro yawe aho ugenda hose. Erega mwavanze amaraso, byararangiye. Ariko disi nubwo avuga menshi ntari biryo. Ntari ibiryo, uzi ubugiye bw'igitsina cye, erega yaragutikuye birenze rimwe. Vuga ngo umugabo, apana akagabo, ntuze kumutuka kandi yarakurongoye. Ntari bishu. Hanyuma iri perereza nirisanga Yago biri ari kuvuga ari ukuri, muzabikizwa n'iki? Sha, bazamuzana aburane nyine bidufate. Ariko wabyumvishe? Nabyumvishe. Wumvishe ko abantu mwahaye amafaranga ngo bagiye kubagenera ngo banamuroge ngo bamwice, babivuze. Ahubwo we yari agiye kuturangiza, Imana ikinga akaboko umurezi. Wumvishe. Ziriya bazita ingaruka z'ibyaha. Wumvishe ko Yago mwamwoherereje abantu. Sha, ni icinyi. Amakuru avuga ko ngo wowe uri mu ba sponsor, uri mu bantu batanga amafaranga agahabwa Fata ku Mavuta na Jihadi. Erega ndi boss. Kuki washaka ubuzima bwa Yago ku isahani? None se yariraga kuri social media ngo bamufashe, kandi yaravugaga ngo afite connaissance nyine. Iyo connaissance ahubwo iri? Erega buriya none se ko yari afite connaissance mu kuvuga, yarazi ko mwamubwira no mwambura ubuzima, ariko uzi ahantu habayeho gushaka gutwara ubuzima bw'umuntu. Hama se ugahunga igihugu ukajya mu cy'abandi? None udahunga niba kugeza igihe basa wowe wiki abaye. My friend, nanjye nagenda nkazabona, nkazashaka ubuvugiro. Ni mwarimu muri gasuye. Sha, umuntu noneho numvisha avuga ku kintu ngo Imana, reka ko nceceka, ariko mureka nkubwire, buri wese ahanirwa ibyo yakoze, buri gihe cye kirageze. Natwe nikigera kizagera, ariko nyine niba cyararageze tukagira ngo Ni Mutoni tugasaba Saidi. nawe azasaba Ni Imana Mutoni. imbabazi. Uremera ko Yago mwashatse uretse gato. Superman we. Uriya mutangabuhamya watanze ubuhamya ko mwashatse kumwica, uriya muntu si ukuri ari kuvuga? Avuga ibiki? Ubwo mwashatse kumwambura ubuzima, mukamwohereza bari abantu ngo bamwice. Ubwo se abo bantu ni bande? Kandi yabivuze, yatumwe nafata ku mavuta, nawe agiye kumureba na Jihadi na DJ Brian. Abasponsor ni Dabiju Filipita n'abandi bazatubwira. Sha, ndi uwa mbere, banshyire kuri lisite ya mbere, ndimo. Washatse kwica Yago? Ye, ni nawe nabi nyine, niba ariko abyumva, ubwo nanjye ndimo. None se nabyita mu kishu? Bombo plat. Kandi buri umuswa, iyo ushaka kumwemeza neza wemera icyaha kugira ngo yishime. OK, ndacyemeye none. 1%. Oya se. Ujye ukina na Biju, njye nta mikino shu. Oya. Ndabaga ntashishura, nkasiga neza ikirungo. Biju. Uzasaba imbabazi Yago? Azagisaba Abanyarwanda bose. Eh? Azagisaba Abanyarwanda bose. Ariko uwize ukora, Abanyarwanda ni abacuyi. Dore hasi bro, inyana z'imbwa izi ngizi nizo zari ziri gucurira ngo Yago, ngo big, none biri kuva hasi ngo ari kwiriza. Ariko mwabaye gute? Big Energy, Big Energy se buriya Big Energy zamugize kuri yabaye nk'utarya. Yabaye nk'utajya, se agahinda mwamuteye no Kandi afite kumuhungeta. Big Energy, munayo bamuhe senta, reke. Ndabaza, simwe mwamugize kuriya? Kubyagara. Mwamugize nk'utarya. Yatutama nnyo. Yarabatamye, mushaka kumwambura ubuzima. Benange twakoowa. Maze murangije mushaka kumwambura ubuzima. Twakoowa. Mwashatse kumwicira iki, mutera amabuye ku nzu ye? Twakoowa. Mwohereje abantu bo kujya gutera amabuye hejuru y'inzu ya Yago. Yego, ko kitari ubwo si iyo nzu niyi, si ya yindi nakodeshagara. Yesu Kristo! Bivuze ngo wari unahazi neza. Cyane, nanjye wishuraga na landlord. Niba ari wowe wishyuraga, nibyo bivugwa, mwohereje abantu bo guteraho amabuye. Ariko ikibazo, ariko murasetsa. Ubwo si uwo mwanya ndawufite shu. Iperereza nirikorwa rigasanga ibyo bari abatangabuhamya bari kuvuga ari byo, muzabikizwa n'iki? Ariko ibaze Biju nagiye guhangana na Yago koko muri ibyo bintu. Ubu rero Udahangana nawe se? Noneho biriya bintu sibyo? None se ntibavuga ko ba Filipita? Reka biriya twebwe, reka njyewe ngendera nta kuri mwanya ibi. afite. My dear, njyewe mvuga ibiri kuvugwa. Yago yazanye umutangabuhamya. Yego, Yago nubwo ari ikigoryi, urumva ari ikigoryi gihubuka kikagenda guhurutura ibigambo nyine, kitagize kikaza kunyibasira, ariko Buriya hari rero aho ngo aba yashatse abantu baza kuvuga kugira ngo reka buriya rero Aya ntabwo aba ari abantu yabashatse, ntabwo uriya mwana yamushatse. Biragaragara ko uriya muntu hari ibyabaye. Erega umuntu bashatse ushobora kumwumva ukamwumva. Ntabwo uriya muntu Yago yamushatse bro. Uriya mwana wavuze, biragaragara kabisa, ibintu yavugaga bitondekanyaga None se ko neza. yari azi ko agiye gukora amabi, kuki Uretse gato, uretse gato, Bijou. ataramugirira nabi? Biju, umuntu bateguye, dufite ubwenge ku buryo dushobora kuvuga ngo uyu muntu ni briefing bamuhaye. Ariko uzi ko Abanyarwanda uba ubwira dufite ubwenge shu. Ubu uretse Ntabwo gato. ushobora kumbwira ngo wari ugiye kunyica, ngo uragarutse urabiha amasaha abujijwe nande barakwishe. Uretse gato, ibi ngibi bisanzwe bibaho. None N'impuhwe se oya. Genda. Umutima Nawe w'umuntu urakomangwa. Genda. Uretse gato, urakara. Muzamushaka imitwe, muzamutekere abantu, mushire hari ibintu by'ibinyoma byambaye ubusa ngo bari bagiye kukwica. None uriya muntu, uretse gato, uriya mutangabuhamya, uretse gato, uriya mutangabuhamya Hari imbunda ko ari mu baje. gihugu. Uretse gato, uretse gato, uriya mutangabuhamya ari mu gihugu. Ni byiza, ahantu bagiye kuganirira n'uriya musore hari CCTV, hari kamera, ni kuri hoteli. Bivuze ngo biroroshye kureba ari amatariki niba Fata ku Mavuta na Jihadi barahuriye kuri iriya hoteli. Baragusubiza sherenge, nta bushobozi mfite bwo kwica umuntu. Uretse Nta gato ya Biju. n'ubushobozi mfite bwo Biju. kugambanira Biju. umuntu. Biju. N'abavuga Biju. sinigeze mpura n'umuntu n'umwe. Da Biju, uranyumva Biju? Mwabirezi mwe, njye mba Nigeria, amabere ya ba nyoko, njye mba Biju, nyumva mbere y'uko unuka, mbere y'uko utukana banza bro. Biju, bariya bantu, uriya mutangabuhamya uri kuvuga ko ari Njye umuntu ntabwo mfite bateguye. umwanya wo kuza kwiruka inyuma y'imbwa zitagira akazi, zirwa zivuga ibintu by'amoko, zirwa zivuga ibintu zitera amada hirya no hino, zibungana imboro ziboze. Mumvana imbere ahubwo gasi, mujye muba abagabo, muhagarare hamwe muhamye. Urimo kurakara. Imbwa. Urumva? Urimo kurakara. Ngo nugira n'ikibazo cy'abantu ushiremo politike, nugira ikibazo cy'abantu uza, ibyo ni ibiki? Waretse kurakara. Ni ibiki biba bintama nawe? Wirakara Biju. Eh. Uriya mwana ko avuga ko bamuhamagaye birenze rimwe kuri hoteli, tukaba tuzi ko kuri hoteli haba se, uretse gato se, ariko uretse gato. Mu ijoro ryanjye ko mfite business ndakora, ndataha nkubaka amazu. Manza wumve, manza wumve, manza wumve, manza wumve. Muri hoteli haba hari CCTV, sibyo? Kamera. Bivuze ngo uriya mwana niba avuze ko